uyu muti ufasha kugira noneho ububobere. Urabona kwa kundi ubundi akenshi iyo umugore agwaye ama infection agira ikintu cyo kuba dry, ari byo kuma. So kuma, ariko iyo ufata uyu muti wongera none ukagira ububobere kwa kundi wagira ububobere mu gihe ugiye gukora imibonano mpuzabitsina, muri cya gihe umugabo akojeje mu rutoki, intoki zikaza ziriho rwose amazi, kandi nawe yagira igihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina akaza kuryoherwa kubera ko ufite ububobere. Bazaniye umuti woroshye noneho atari bya bindi ugenda uvangavanga. Uyu muti ni uyu nguyu mfite hano, ni umuti wabaye approve n'abantuze n'abagynecologue batandukanye hano muri iyi si y'Amerika. Icya mbere reka mbabwire icyo uyu muti umara mu ntuza mu mubiri w'umugore. Icya mbere, utuma igitsina cy'umugore gihora gihumura neza. Na babandi babagabo batinya ngo kujya gushyiramo ngo ururimi ngo kugira gute, ubwo urumva yuko ntacyo mutwaye kubera ko deja igitsina cy'umugore we kiba gihumura neza, kaba harimo akawoderi keza cyane, bihumura neza. Murabizi yuko hari abagabo benshi bakunda kuvuga yuko abagore babo bari kugira gute, bafite impumuro itari nziza mu gitsina cyabo. Ibi ngibi rero uyu muti urabikemura. Hanyuma noneho icya gatatu noneho kirenze nawe ukundiye kurusha ibindi ibyo aribyo byose, murabizi ko kino kibazo abagore benshi baragifite. Uyu muti kunywa ni uku nguku urimo imbere hano, uwunywa n'amazi. Mukomere bantu banjye, ndabakunda cyane. Hanyuma nagira ngo mbabwire yuko hariho n'ibindi nkora, muri kubibona aho ngaho. Murabona yuko nkora amandazi, irindazi rimwe ni $1. Ushobora kuyakugezaho ahantu hariho hose uri, wowe ugomba kumbwira ati ndaha naha ndashobora gukoresha mailbox cyangwa ndashobora kuyakoherereza, ariko nkagucaginga delivery. Hanyuma noneho urabona yuko iyo utuye aha ngaha muri Georgia, nshobora no kugukorera salade, murazibona aho ngaho. Hanyuma nshobora no kugukorera fruit, murabona ibiciro bitandukanye aho ngaho, munshyigikire kuri icyo kintu. Ndagira ngo mbabwire ngo ibiryo byakoreshwa n'amaboko ya Chantal biba biryoshye rwose nk'amandazi. Nababwira ngo abantu bose bajya bambwira ngo ameze nk'amandazi y'inyamirambo, aba mu Rwanda n'abahabaye. Hanyuma n'abarundi nabo bakambwira yuko ameze nk'amandazi y'iwacu i Burundi. Ndagira ngo mbwire ngo n'amandazi aryoshye cyane, ngaho rero mushorere. Hanyuma ku bantu bashaka yuko mbagira inama mu rugo rwabo ku giti cye, umuntu ku giti cye, ni ukuvuga ko ahamagara kuri izo nomero mubona aho ngaho nazibahaye. Arahamagara cyangwa akanyandikira kuri WhatsApp. Guhamagara ntago ari byiza, guhamagara reka ndongere mbisubiremo, guhamagara ntago ari byiza, ahubwo uranyandikira kuri WhatsApp tukumvikana gahunda. Mwabibonye aho ngaho ku isaha imwe ni $50. Bwa mbere duhura nkumva ikibazo ufite mu rugo iwawe, hanyuma nanone twadesida guhura bwa kabiri, ariho nkubwira yuko ugomba kugenda kuganiriza umugabo wawe cyangwa umugore wawe, kugira ngo bwa kabiri niduhura mube muri kumwe mwese mbagira inama hamwe. Isaha imwe ni $100. Nizere yuko bizabafasha cyane kunyishyura, no kubera ko bino bintu ntago mbikora nk'umuntu utari n'umwuga wanjye, mbikora professional. Nagiriwe amahirwe yo kubyiga, buri kintu icyo ari cyo cyose nza nkabahereza hano, ntago ari ibyo mba nikuriye mu mutwe wanjye. Ku mpano ndayifite yo kwigisha, ariko ibyinshi biva mu bitabo, biva mu byo nize. Ndabakunda cyane, mukomeze kunshyigikira. Hanyuma n'uwifuza nanone kugira icyo agomba gufasha Chantal Hakiza TV, abona yuko hari ikintu gikomeye cyane cyahindutse mu rugo rwe kubera Chantal Hakiza TV. Aho ngaho hari information zindi zitandukanye, aho ushobora kuba watanga ubufasha ufite, ushobora gutanga inama, urashobora gutanga amafaranga niba uyafite, niba utayafite nabwo ntacyo bitwaye, ariko mukomeze kunshyigikira muri byose. Ndabakunda cyane, yari Chantal Hakiza. Hello, amakuru yanyu, muraho, murakomeye, nizere
ko mumeze neza mwebwe n'imiryango yanyu, twebwe iwacu turaho turashima Imana. Nk'uko bisanzwe ni Chantal Hakiza, mama w'abana batatu, ndubatse, ntuye muri Amerika muri leta ya Georgia, Atlanta niho Imana iturindiye njyewe n'umuryango wanjye. Weekend nziza kuri mwese, nizere ko weekend iri kugenda. Uyu munsi nk'ibisanzwe mbazaniye akantu kavuga kuri topic ya weekend. Murabizi ko mwese weekend niho cya gihe twiga ku mibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye. Hanyuma rero uyu munsi mbazaniye abagore munyegere. Abagore mwegera hano hino, abagore bubatse mwegere hino, tuganire ku mibonano mpuzabitsina, tuganire ibintu bishobora gutuma imibonano mpuzabitsina yacu igenda neza, tugahora dushimisha abagabo bacu. Abagabo bacu ntibakajye hanze gushakisha ibintu kandi natwe dufite, sibyo? Ngewe nicyo niyemeje kugira ngo nze mbasangiza ibyo mfite, hanyuma dukomeze twubakike. Hanyuma rero uyu munsi wa none mbazaniye umuti woroshye, noneho atari bya bintu ugenda uvangavanga ukambwira ngo wananiwe n'ibiki byose. Ni ikintu uzaba ufite iwawe mu rugo, ni umuti uzajya ubyuka mu gitondo ukagira icyo ugomba gufata, wamara kugira icyo ugomba gufata, hanyuma noneho ukawufata ukawunywa n'amazi, ibintu byoroshye cyane. Uyu muti ndaza kubabwira ibyinshi ukora cyane mu mubiri w'umugore. Hanyuma rero uyu muti ni uyu nguyu mfite hano. Ni umuti wabaye approve n'abantuze n'abaginecologue batandukanye hano muri iyi si y'Amerika. Uvuga neza yuko ibintu byose bavugamo hano ubikora kandi ukabikora neza. Icyo nabanje gukora ni iki? Narabanje ndawugerageza. Murabizi ko njye ntabwo nabahereza ibintu njye ntabanje kugerageza. Narabanje ndawugerageza, ndavuga ati reka ndebe koko niba bino bintu bikora. Ibintu byose mbabwira ngo mukore, mbanza ngewe nkabigerageza. Noneho nkareba koko niba biri bukore, maze ibyumweru 2 ndi kubigerageza. Hanyuma nyuma y'ibyo byumweru 2 ndavuze ati reka nze mbasangize namwe mushobore kuba mwagira gute, mushobore namwe kuba hari impinduka zishobora kuba zahinduka mu mibonano mpuzabitsina yanyu ya buri munsi. Murabizi yuko imibonano mpuzabitsina ni umugisha Imana yahaye urugo kugira ngo bidufashe kuruhuka mu mutwe bitewe n'ibintu byinshi tuba dufite twirirwamo, tuba dufite abana tugomba kurera, tuba dufite ibintu tugomba gukora, ni byinshi cyane tuba tugomba gukora. Rero Imana yatublessinze imibonano mpuzabitsina kugira ngo rero kandi abagore ni abanebwe bw'abayo. Abagabo benshi baba bari kundegera, abagore ni umunebwe, ntagakora ibi. Ugasanga hariho na benshi bashobora no guta kubera ko imibonano mpuzabitsina itagenda neza. Rero uyu muti ngiye kubereka, umuntu uri hano muri Amerika cyangwa no mu bindi bihugu byose biri hanze, igihugu kirimo monetization, bamaze kumonetiza, hariho hose ushobora kuba wareba video ukabona publicity inyuzemo. Uyu muti urashobora kugura ukakugeraho aho ariho hose waba uri ku isi. Nibaza hari mu Rwanda no mu Burundi niho ntuze nibyo bihugu bitari monetize, ariko nabyo numva ngo bari kubikora, asuri nabyo bazabikora, hanyuma namwe ubwo bizageraho namwe uyu muti ubagereho. Icyo ndi bukore, ndaza gushyira link hano muri video, hanyuma noneho wowe ushaka kugura ukandeho, ni amasoko nkorana nayo, ukandeho, hanyuma noneho nurangiza ugure, hanyuma uzagusanga mu rugo, nta nubwo bitwara n'icyumweru. Nyuma y'iminsi 3, nyuma y'iminsi 4 umuti uba ukugezeho. Hanyuma noneho rero uyu muti uko uteye ni uku nguku. Icya mbere reka mbabwire icyo uyu muti umara mu ntuza mu mubiri w'umugore. Icya mbere, utuma igitsina cy'umugore gihora gihumura neza. Na babandi babagabo batinya ngo kujya gushyiramo ngo ururimi ngo kugira gute, ubwo urumva yuko ntacyo mutwaye, kubera ko deja igitsina cy'umugore we kiba gihumura neza, kaba harimo akawoderi keza cyane, bihumura neza. Murabizi yuko hari abagabo benshi bakunda kuvuga yuko abagore babo bari kugira gute, bafite impumuro itari nziza mu gitsina cyabo. Ibi ngibi rero uyu muti urabikemura. Hanyuma noneho ikindi cya kabiri, ufasha kugarura imisemburo ku murongo. Urabona kwa kundi hormones ziba zataye umurongo, ugasanga
mbere washakaga imibonano mpuzabitsina ubu ngubu ntukishaka, memke intuze hormones zirongera zigasubira ku murongo, ariyo misemburo y'umugore. Hanyuma noneho icya gatatu noneho kirenze nawe ukundiye kurusha ibindi ibyo aribyo byose, murabizi ko kino kibazo abagore benshi baragifite, ama infection ariya bita ngo urine infection, ari ama infection amereye n'aba abagore bose. Ariko uyu muti mu gihe ufata nk'uko ngiye kuza kubibabwira, hehe na hehe ama infection ntazongera, uzajya uhora buri gihe ushobora kuba wakora imibonano mpuzabitsina kuretse muri cya gihe uri mu maregre honyine, ariko ubundi igihe cyo cyose uzajya uhora rwose umugabo agukoraho ebana uhita umubwira ati twagiye. Hanyuma noneho n'ikindi nanone cyiza cyane, uyu muti ufasha kugira noneho ububobere. Urabona kwa kundi ubundi akenshi iyo umugore agwaye ama infection agira ikintu cyo kuba dry, ari byo kuma so kuma, ariko iyo ufata uyu muti wongera none ukagira ububobere kwa kundi wagiraga ububobere mu gihe ugiye gukora imibonano mpuzabitsina, muri cya gihe umugabo akojejemo urutoki, intoki zikaza ziriho rwose amazi, kandi nawe yagira igihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina akaza kuryoherwa kubera ko ufite ububobere. Hanyuma noneho uyu muti kunywa ni uku nguku urimo imbere hano, uwunywa n'amazi mu gitondo umaze gufata breakfast. Iyo umaze gufata ibiryo bya mu gitondo ugafata ibinini 2. Ni umuti ukoze mu ntuze mu bimera, ntago ari umuti ushobora kugutera ikibazo, nkuko nababwiye ngo abagynecologue bagiye hamwe basanga ni umuti ushobora kuba wafasha abagore. Ugomba kunywa n'amazi, ikirahure cy'amazi, wamara kunywa n'icyo kirahure cy'amazi ukakirangiza kugira ngo umuti ugere mu nda neza. Ngaho rero wowe nawe uri kundaya muri uyu mwanya ushaka kugira ngo uhindure ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina, umugabo ahore kwishimira, byose bihore bigenda neza, ngiyi linki gura uwawe. Murakoze cyane, ndabakunda cyane. Chantal Hakiza, bye bye. Mukomere bantu banjye, ndabakunda cyane. Hanyuma nagira ngo mbabwire yuko hariho n'ibindi nkora, muri kubibona aho ngaho. Murabona yuko nkora amandazi, irindazi rimwe ni $1, ushobora kuyakugezaho ahantu hariho hose uri. Wowe ugomba kumbwira ati ndaha naha ndashobora gukoresha mailbox cyangwa ndashobora kuyakoherereza, ariko nkagucaginga delivery. Hanyuma noneho urabona yuko iyo utuye aha ngaha muri Georgia nshobora no kugukorera salade, murazibona aho ngaho. Hanyuma nshobora no kugukorera fruit, murabona ibiciro bitandukanye aho ngaho, munshyigikire kuri icyo kintu. Ndagira ngo mbabwire ngo ibiryo byakoreshwa n'amaboko ya Chantal biba biryoshye rwose nk'amandazi. Nababwira ngo abantu bose bajya bambwira ngo ameze nk'amandazi y'Inyamirambo, aba mu Rwanda n'abahabaye. Hanyuma n'abarundi nabo bakambwira yuko ameze nk'amandazi y'iwacu i Burundi. Ndagira ngo mbwire ngo n'amandazi aryoshye cyane. Ngaho rero munshorere. Hanyuma ku bantu bashaka yuko mbagira inama mu rugo rwabo ku giti cye, umuntu ku giti cye, ni ukuvuga ko ahamagara kuri izo nomero mubona aho ngaho nazibahaye. Arahamagara cyangwa akanyandikira kuri WhatsApp. Guhamagara ntago ari byiza, guhamagara reka ndongere mbisubiremo, guhamagara ntago ari byiza, ahubwo uranyandikira kuri WhatsApp tukumvikana gahunda. Mwabibonye aho ngaho ku isaha imwe ni $50. Bwa mbere duhura nkumva ikibazo ufite mu rugo iwawe, hanyuma nanone twadesida guhura bwa kabiri, ariho nkubwira yuko ugomba kugenda kuganiriza umugabo wawe cyangwa umugore wawe kugira ngo bwa kabiri niduhura mube muri kumwe mwese mbagira inama hamwe. Isaha imwe ni $100. Nizere yuko bizabafasha cyane kunyishyura, no kubera ko bino bintu ntago mbikora nk'umuntu utari n'umwuga wanjye, mbikora professional. Nagiriwe amahirwe yo kubyiga, buri kintu icyo ari cyo cyose nza nkabahereza hano, ntago ari ibyo mba nikuriye mu mutwe wanjye. Ku mpano ndayifite yo kwigisha, ariko ibyinshi biva mu bitabo, biva mu byo nize.
ndabakunda cyane mukomeze kunshyigikira, hanyuma n'uwifuza nanone kugira icyo agomba gufasha Chantal Hakiza TV abona yuko hari ikintu gikomeye cyane cyahindutse mu rugo rwe kubera Chantal Hakiza TV. Aho ngaho hari information zindi zitandukanye aho ushobora kuba watanga ubufasha ufite, ushobora gutanga inama, urashobora gutanga amafaranga niba uyafite, niba utayafite nabwo ntacyo bitwaye, ariko mukomeze kunshyigikira muri byose. Ndabakunda cyane, yari Chantal Hakiza.